Dusubiye inyuma gatoya, kuko Rayon Sport yamaze kugera mu cyiciro gikomeye, yamaze gutsinda Al Hilal yo muri Sudani. Ivuye muri Sudani yaraye Nairobi, ikipe irara Nairobi. Ariko jyewe n'ubu nari impunzi, ariko njya kureba ikipe Rayon Sport aho yari icumbitse kuri hoteli, ndetse nganira n'abayobozi bayo, turaganira, bati rwose, bati mutwitegure, tuzaza gukina muri Kenya, muzatwakire. Ubwo rwose nta byumweru 2 byaciyemo nibwo akaga igihugu cyageze kabayemo. Umukino twari kwakira Rayon Sport muri Nairobi ntiwaba, ariko kutabaye nibwo naje iki gihe njya muri Rayon Sport, turaterateranya kubona abakinnyi bari bakeya. Ndashimira ba Murangwa na Bazitoni, nibo. Bazitoni yari umucamanza ku Gisenyi, ashaka abakinnyi barimo ba Biri, barimo ba Zapi, barimo ba Jerime, barimo bande. Akandi abakinnyi icyo gihe rwose kurecruita abakinnyi ntabwo ari kimwe n'ubu ngubu. N'ubu lisite yayo ndayifite hano. Umukinnyi uhenda twamurecruitaga amadolari 3000, niyo plafond twari twarihaye. Niyo dore n'aha ngaha kuri lisite mfite, nimushaka na kopi ndayibaha. Umukinnyi yari amadolari 3000. Tukemeza yuko tugomba kugira, mu bukene bwacu, tugomba kugira abakinnyi 20 tutazabarenza. Nibo twanahereyeho ahangaha. Kandi icyo gihe n'imishahara ntabwo yari iri hejuru cyane, kuko dore ngibi, abakinnyi 20 ku madolari 3000, idolari ryavunjaga 570, bikaba 34 n'amadolari 200. Icyo gihe rero umushahara mutoya wari 60,000. Ndabisoma hano imbere yanjye. Icyo gihe abahembwa menshi byari 100,000, 120,000, ariko noneho hakabaho na prime cyane cyane. Ndetse abakinnyi kubera ko batsindaga cyane, batubwira kongera prime kurusha umushahara. Icyo gihe rero turakina. Icyo gihe nibwo APR yari ije ivuye ku Murindi, hazamo n'ikipe yitwa Intare. Ubwo amakipe agenda yiyongera gake gake, za Etincelles zirazamuka gake gake, amakipe agenda aza buke bukeya. Ndetse muri icyo gihe ndabyibuka haza kubaho tujya gukina muri Zanzibar. Ndakeka twaragiye 98, 97, 98, niba nibuka neza. Twagiye gukina muri Zanzibar, aribwo twazanye igikombe cya East African. 99. 98 cyangwa 99, aho ngaho sinyibuka neza. Noneho icyo gihe ndabyibuka tujya Zanzibar, icyo gihe byari binakomeye cyane, ariko muri Zanzibar bavuga yuko nta kipe y'u Rwanda, ko mu Rwanda ari abicanyi gusa, ndetse ngo nta mupira Abanyarwanda bazi. Muri Tanzania bagira ibikabyo. Rero iyo minisitiri aje baravuga ati minisitiri kanaka araje, minisitiri kanaka araje, depite kanaka araje. Turangije turabatsinda, tuzana igikombe. Tuzanye igikombe, Abayovu barayakira, ari APR bayakira. Ndakubwira, imihanda yari yuzuye nk'igihe ejo muri ubwo twari turi, igihe dusina Mozambique, abantu bakaza nijoro. Icyo gihe nabwo rwose, icyo gihe ibya jenoside abantu barabyibagiwe, abantu bahuzwa no kwakira igikombe Rayon Sport yazanye ivuye Zanzibar. Uko iterambere rigenda riza, hari n'ikintu gihinduka mu mitekerereze y'abantu. Abakinnyi bo hambere bari abakinnyi b'ishyaka cyane kurusha amafaranga. Umukinnyi akaba atazi entraînement ngo nuko mutahembye. Umukinnyi akaba kandi ikigusetsa, ubu ngubu banafashwe neza kurusha aba kera. Kera twakoraga local umunsi umwe, bucya tujya gukina. Ubundi abakinnyi nta na stade twagiraga, nta musponsor twagiraga. Ubu ngubu abasponsor barahari. Icyo gihe sponsor byari abanyamuryango ba Rayon Sport, ndetse nashimira. Icyo gihe rero abakinnyi babaga bafite amafaranga. Icyo gihe ndabyibuka, nafashe icyemezo, nshaka bamwe mu bacuruzi, nshaka bamwe mu bafonctionnaires nzi bafite ubushobozi kandi bakunda Rayon Sport, ahubwo abantu bakugira nze kujya nza gukomanga iwanyu bya buri munsi ntibyakoroha. Ntihari OP ya banki, kuko icyo gihe ndabyibuka twakoresha banki yitwa Bakari, kuko twari dufite na visi perezida witwa Eustache. Icyo gihe tukagenda, tukaza tukagusinyisha OP, yaba ari 50,000, yaba ari 100, yaba ari angahe, ariko ku buryo buri kwezi tutakwiruka ngo tuje kukwishyuza. Bikaduha rero ingengabihe yo guhemba abakinnyi bacu, kandi amafaranga kuri stade yavagamo menshi cyane. Ikibazo mbona rero kimwe gihari, ariko njya numva n'abandi babivuga, ntabwo ari kandi sinajya ubitekereza bigenda, ariko ndavuga ku ruhande rwanjye hakwiye gushingwa amakipe junior. Amakipe junior nka buriya, urugero, nubwo muri abanyamakuru ariko namwe muzi ibintu, ikipe yitwa Isonga yagize akamaro gakomeye cyane. Sinzi aho yahereye, simpazi, ariko buriya habaye nka Isonga, nk'amakipe nk'atanu mu majyaruguru hakaba imwe, iburengerazuba hakaba indi, ahandi hakaba indi, ahandi hakaba indi. Ntabwo twari kwiga duhembwa n'abakinnyi tuvana iyo za Nigeria, tuvana za hehe. Icyo gihe rero numva, kandi burya uzarebe iyo umwana w'umunyarwanda atsinzwe arababara, ariko umunyamahanga napfa aba yaje gukora amafaranga, ashobora no gufenta ko ababaye atanababaye. Eh? Umva ko abo bana rero barakenewe cyane muri siporo y'igihugu, kandi barahari rwose baboneka. Ubwo rero ni gusaba minisiteri ibishinzwe, yari yose nayo nzi ko ibizi, bagashyiraho amasantere mu mpande enye z'igihugu n'ibibuga byinshi muri Kigali hano birahari, birakenewe. None se reba nk'urugero.